reka nkomeze mbashimire mwebwe mwese mukurikiye Deep Secret TV. Muri aka kanya rero reka mbabwire ngo amahoro y'Imana abane na buri wese. Nawe utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu, nagushishikariza kuyikora hakiri kare kugira ngo tuzajya ucikanwa n'ibyiza tubagezaho buri munsi. Hashize iminsi hacicikana amafoto y'igishushanyo kiriho ifoto ya nyakwigendera Jay Polly, cyari cyarashyizwe ku muhanda uherereye mu mudugudu w'umushumba mwiza mu kagari ka Kanombe, umurenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Ubu cyamaze gukurwaho n'ubuyobozi bw'uwo mudugudu. Bene wisize umuyobozi w'uyu mudugudu watanze itegeko ryo gusiba iki gishushanyo cya Jay Polly, akabikora ku bufatanye na Gitifu w'akagari ka Kanombe. Mu kiganiro yagiranye n'Inyarwanda dukesha iyi nkuru, yatanze impamvu nyamukuru yatumye agisiba. Yagize ati "Impamvu rero twebwe twafashe gahunda yo kugisiba, ubundi icyapa cyose cyagenewe kujya nk'ahantu runaka bagisabira uburenganzira umujyi wa Kigali. Ariko none iyo bagiye gushyiraho kiriya cyapa, baraza natwe bakatubwira nk'umuyobozi w'umudugudu." Yakomeje agira ati "Icyo gihe nanjye nkamenya ngo iki cyapa kiriya ni icya runaka, bigenze gutya gahunda zose za Leta ngomba kuzimenya. Rero kiriya cyapa bagishyira hariya twayobewe, uwakihashyize ntitunamuzi, ntituzi n'uwagishushanyije, twakibonye bacyometse ku gikuta cy'umuturage, bitubera ikibazo, niyo mpamvu twagisibye." Umunyabugeni Rwigema wamaze guhanga iki gishushanyo yari yatangaje ko urukuta rw'inzu cyari kiriho yari yabanje kubisabira uburenganzira abanyir'inzu. Ibi bitandukanye n'ibyo uyu muyobozi yakomeje avuga, kuko yashimangiye ko ba nyir'inzu ubwabo batamenye ko cyahashyizwe. Yagize ati "Bariya ababyeyi batubwiye yuko batamenye n'uko byanditseho, ntabwo bazi ko ari ifoto ya Jay Polly bayibushyireho." Yakomeje avuga ko nta makuru ba nyir'inzu bari bafite, kuko iyo baza kuba bayafite baba barabimumenyesheje, cyane ko akunda kubaba hafi. Yongeye gushimangira ko iyo hari icyapa runaka gisabira uburenganzira umujyi wa Kigali, hanyuma mbere yo kugishyiraho ukabimenyesha n'ubuyobozi bw'aho agiye kugishyira. Avuga ko byarangiye umubyeyi w'umumama wo muri urwo rugo ari we ubahaye uburenganzira bwo kugisiba, maze gisibwa n'umusore wo muri urwo rugo w'imyaka 19. Aho cyari kiri yasize amarangi y'umukara, aba bayobozi baje bitwaje. Ku rundi ruhande Rwigema afite akababaro gakomeye kuko bagisibye atabimenyeshejwe, nk'uko yabisobanuye mu kiganiro twagiranye. Yabanje gusobanura uko byagenze kugira ngo amenye aya makuru. Yavuze ko yari aryamye, yabyuka agasanga abantu bamuhamagaye ari benshi, barimo n'umunyamakuru wa RBA Iraki Nizeyimana wakoranye nawe ikiganiro kuri iki gishushanyo. Kubera ko ariwe yari azi, yahise amuhamagara maze Raki aramubaza ngo igishushanyo bagisibye. Undi amubwira ko atabizi, bahita bahana gahunda yo guhurira aho icyo gishushanyo cyari kiri. Mu kuhagera basanze bamaze kugisiba, nk'uko Rwigema akomeza abisobanura agira ati "Nanjye nsanga barangije kugisiba, tubabajije batubwira ko ngo ari umuyobozi w'umudugudu n'umuyobozi w'akagari niyo baje baradutegeka ngo bahasibe." Yabwiye uwo mwana wo muri urwo rugo aba ari we uhasiba. Yakomeje asobanura andi makuru yahawe yatumye bagisiba ati "Iyo yagisabye avuga ngo ni kwamamaza kandi nta burenganzira ngo mfite bwa RDB." Uyu munyabugeni yavuze ko nta kintu na kimwe yari ari kwamamaza uretse guha agaciro icyubahiro cya nyakwigendera Jay Polly. Yibaza impamvu ahandi yagiye ashyira ibishushanyo ku mihanda bitasibwe. Yashimangiye ko mu karere ka Kicukiro cya giherereyemo yashushanyije n'ikindi, kandi ngo ntawigeze agisiba. Rwigema imvugo yumvikanyije n'uyu muyobozi, kuko yongeye gushimangira ko aho yagishushanyije yari yarahaherewe uburenganzira na ba nyir'inzu. Ati "Ndabazi turaziranye, banahampaye banze." Umuyobozi w'akagari n'uw'umudugudu ngo baza kugisiba baje bitwaje irangi rifunze. Umunyabugeni Rwigema yavuze ko yahanze iki gishushanyo cya Jay Polly mu rwego rwo kwifatanya n'abo mu muryango we n'abakunzi be
anashimangira ko nawe ubwe yarasanzwe akunda cyane indirimbo za nyakwigendera Tuyishime Joshua uzwi ku izina rya Jay Polly. Reka dukomeze tubashimire mwebwe mwese mukomeje kutwereka ko turi kumwe, mwebwe mwese mudukurikiye, namwe mutarakora subscribe nabibutsa ko mwakora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibyiza tubagezaho, kandi nkomeze mbashimire, Imana ibahe umugisha.